Mugire amahoro mwese abateze amatwi Rugigana Kiyonga Official. Imana ijya ikomeza kubaha umugisha mu byo mwifuza byose. Uyu munsi ngiye kubagezaho umwandiko ugira uti: "Inshuti nyanshuti". Kera habayeho umugabo Ndebe, akaba umukungu kandi akagira inshuti eshatu yitaga iz'amagara. Umunsi umwe yenga inzoga, atumira abe bose na za nshuti ze, baranywa baranezerwa. Bamaze kwizihirwa, umwe muri bo witwaga Nzamurambaho arahaguruka ati: "Ndagukunda, none nguhaye inka." Abari aho bose bamukurira ubwatsi. Bukeye wa mugabo ashaka kugerageza za nshuti ze, yica ihene ayihambira mu kirago. Bugorobye yikorera ya ntumbi, aragenda no ku nshuti ze ye Nzamurambaho ati: "Ngize ibyago, nishe umuntu, none ndagira ngo umperekeze tujye kumuta mu ruzi cyangwa mu gihuru butaracya, kuko bimenyekanye nanjye napfa." Nzamurambaho ngo abyumve ariyumvira, ntiyibuka ibyo yavuze. Niko kumusubiza ati: "Umugore wanjye ntahari, none rero ntabwo nakwisigira urugo n'abana. Genda urebe undi waguherekeza, jye simbonetse." Ndebe arita mu gutwi, araboneza no kwa Mudatenguha, amutekerereza ibyamubayeho byose. Mudatenguha agira ubwoba, ahinda umushyitsi ati: "Nibadufata bazatwica twembi nta kabuza, kandi jye ndengana. None mugenzi wanjye, umugore wanjye ari ku nda, none sinamusiga wenyine, umbabarire." Inshuti nyine uyibona mu byago, ntabyo mwari muzi. Inshuti z'iki gihe se? Bavandimwe, kubana nibyo bya mbere, ariko nanone inshuti igerageza inshuti zayo, iyo nayo rwose nayo niyo kwibazwaho. Ese ni ngombwa cyangwa birakwiye ko umuntu agerageza inshuti ze? Kari agaciyemo. Ndebe akomeza urugendo no kwa Mutunamuka. Mutunamuka uwo akaba ari umwe muri izo nshuti eshatu atizeraga nk'uko yizeraga ba bandi bombi. Mutunamuka we babaniraga ko yamutumaga ntiyange. Basha, umukungu mubana kubera ko agutuma, ibyo byonyine, ariko nabyo ntacyo, ni imibanire myiza, ntacyo bitwaye. Amaze kumutekerereza ibyamugwiririye, undi abyumva vuba, aramusubiza ati: "Hogi tugende, sinsubira no mu nzu umugore atambaza ibyo ari byo." Bashyira nzira, baragenda bikoreye ya ntumbi y'ihene. Bageze mu ishyamba ry'inzitane, Mutunamuka ati: "Reka tumujugunye aha, nta muntu uzamubona, nanamubona ntazamenya uwamwishe." Undi ati: "Komeza gato." Yigira imbere, baratura. Ndebe atekerereza Mutunamuka ukuri kose, amwereka ya ntumbi y'ihene. Undi asanga koko ari ihene. Aho bahindukiriye banezerewe, Ndebe akoranya bene wabo maze ababwira ukuntu yagerageje inshuti ze, agasanga inshuti nyanshuti ari Mutunamuka. Amugororera inka, baribanira, atandukana na ba bandi bamukundaga urumamo. Inshuti mu. Mukurikira Rugigana Kiyonga Official, mu by'ukuri usanga ahenshi wa wundi, wa muntu ufata nk'umuntu uciriritse cyangwa se udafite ubushobozi, ab'ubu bavuga ngo uwo mutari kuri level imwe, hari igihe usanga mu makuba ari we wakugoboka. Maze rero mugire amahoro, Imana ijye ikomeza kubaha umugisha aho muri hose, mugire amahoro.